Umugisha w'Imana n'amahoro ya Kristo nibibane namwe bene data nshuti z'umusaraba abo dusangiye gucungurwa kandi tubana mu ijambo ry'Imana. Nishimira iteka kubana namwe mu ijambo ry'Imana no kubona uburyo mufashwa mu ijambo ry'Imana kandi mugubwa neza muri ryo, nanjye bikanyongera imbaraga no kugabana iminyago myinshi ku iteka. Imana ihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. N'umugisha rero dukomeze isomo turi kwiga, isomo twateruye ryitwa ngo inzu y'umwuka. Twasomye ijambo rivuga ngo mwubakwe nk'amabuye mazima, muhinduke inzu y'umwuka. Imana ishimwe. Turi kwiga ijambo rivuga ngo inzu y'umwuka, kandi twabonye ko iyo nzu ari jye. Iyo nzu ni wowe, nitwe nzu z'umwuka. Imana ishimwe cyane. Umunsi w'ejo twavuze ibuye ry'ifatizo uyu muntu atereka ku nyubako bwa mbere kugira ngo fondasiyo ye ibikomeye. Tubona ni ibuye rikorewe muri Kristo Yesu. Imana ihabwa icyubahiro. Turashimira Kristo ko ari we buye ry'ifatizo ry'itorero, kandi ubuzima bwacu bwo bwubakiye muri we ntabwo badufite bw'ejo. Tugeze ku munsi wa kabiri, aho tugiye kuvuga ku ijambo rigaruka kuri twe nanone. Ejo twavuze kuri Kristo, uyu munsi reka tuvuge kuri twe. Ijambo rivuze ngo natwe yaduhinduye amabuye mazima. None se kandi wakubakwa ku ibuye ry'ifatizo, wowe uri igishonge? Reka turebe uburyo natwe yaduhinduye amabuye mazima. Urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya gatanu umurongo wa 17 haranditse ngo umuntu wese yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ngo ibya kera biba bishize, ngo dore byose biba bihindutse bishya. Imana ishimwe cyane. Iri ni ryo jambo shaka ko tuvugaho uyu munsi. Umuntu yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ngo ibya kera biba bishize, ngo dore byose biba bihindutse bishya. Mwumve ijambo rivuze ngo umuntu abahindutse icyaremwe gishya, nuko kera ubwo aba yarashaje. Bibiliya iratubwira ngo mwiyambure umuntu wa kera, uheneberezwa no kwifuza no gushukana, mwambare Kristo Yesu. Umubiri wo muri Kristo Yesu unesha ibyaha, wuzuye gutsinda, wuzuye ubutsinzi, wuzuye kumenya, wuzuye ubwenge, wuzuye ukuri, mushya w'isezerano rishya. Umubiri ubaho ku bw'Imana, utabaho ku bwa kamere. Nguko uko tugomba guhinduka kugira ngo tube tubaye amabuye mazima agomba gukomerana na Kristo, cyangwa se kubakanwa na Kristo nkuko tuzayibona mu isomo rya gatatu. Imana ishimwe cyane. Reka mbabwize ukuri bene data, ndagira ngo hano hantu tuhumve neza. Umuntu yabaye icyaremwe gishya yongera gutekerezwa ate? Iri jambo riramanuka hepfo ngo hejuru gatoya, haravuga ngo nta muntu dukwiriye kongera gutekereza dukurikije amasekuruza, ngo kuko iyo umuntu ageze muri Kristo Yesu ababaye icyaremwe gishya. Iyo Bibiliya ivuze ngo nta muntu dukwiriye gutekereza dukurikije amasekuruza, hari naho bavuze ngo nkuko, ngo nubwo hari n'ababitekerezaga gucyo kuri Kristo. Hari abantu bajyaga batekereza ngo Kristo ngo ni mwene Mariya, bakatekereza ariko Kristo nyine ari mwene Mariya na Yosefu, bakamutekereza muri ibyo bisekuru ngo n'umubaje ngo ntacyashe. Ariko reka mbabwize ukuri bene data, ntabwo Kristo tumutekereza mu gisekuru cya Yosefu na Mariya. Ni umwana w'Imana, ahubwo turashimira Imana ku bwa Mariya ko yemeye gusohoza umugambi w'Imana. Nkuko nawe uyu munsi niwemera gusohoza umugambi w'Imana, ubutumwa bwiza bwa Kristo buzakunyuramo bugere mu bandi. Niyo misiyo ubundi itorero rifite. Buriya Mariya niwe wabaye urufunguzo rufungura ubutumwa bwiza mwisi, kuko yemereye Imana ko isohoza umugambi wo gucisha ubutumwa bwiza buzahindura isi muri we. Ariko nawe hari icyo usabwa kugira ngo utange contribution yawe, kugira ngo n'ubundi umugambi w'Imana wo kugeza ubutumwa ku isi, misiyo y'Imana igerweho nawe muri wowe. Kuko ntabwo Kristo atekererezwa kwa Mariya hariya, ntabwo atekererezwa kwa Yosefu mu bubaji, oya, ahubwo ni umwana w'Imana utekerezwa nk'icyaremwe gishya gikorewe mu Mana. Niyo mpamvu n'umuntu ugeze muri Kristo Yesu ntabwo atekerezwa mu gisekuru kiwabo. Njyewe mvuga mu gisekuru cyo kwa mvuna abandi, wa Ntarwabira ndetse na Mpamo Franswa. Ubwo papa ni Mpamo Franswa, hagakurikiraho Ntarwabira, hagakurikiraho mvuna abandi n'abandi. Ibyo bisekuru rero ntabwo ari byo ntekerezwamo, oya rwose. Kuko ugiyeyo wasanga hariyo abanyamahane, wasanga hariyo abakubitaga abagore, wasanga hariyo aba wenda se wasanga hariyo abarwanaga, wasanga hariyo abasindaga bakanywa inzoga bagaterana amacupa, wasanga hariyo ibyo ntazi wenda n'ukuraguza, ntabwo nigeze mbibona mu miryango y'iwacu.
ariko hirya iyo hari ibyo ntazi byinshi byabagaye. Ugiye kuntekereza rero muri kiriya gisekuru, icyo gihe uba wibeshye. Ntabwo ntitekerezwa muri kiriya gisekuru. Imana ihagurukije Abrahamu yaravuze ngo uva mu nzu ya so, siga inzu ya so. Kubera iki? Tera yari afite abana batatu. Yari yarabyaye Nahori, abyara na Harani, abyara na Abrahamu. Bibiliya ikatubwira ngo Nahori yarabyaraga, yari afite umugore witwa Miruka, ndetse na Harani yarabyaraga, Harani niwe wari warabyaye Loti. Ariko Abrahamu akaba atarabyaraga, yari afite umugore witwa Sarayi, murabizi, ntiyabyaraga. Ariko Uwiteka agambirira kuzamukuraho urubyaro rukiranuka kubw'umugambi we, kuko gutoranywa kwe kutavuguruzwa. Imana ishimwe. Bibiliya kandi ikatubwira ko kubwo gutoranya Aburahamu itagize ikindi shingiyeho, yamukuye mu gisekuru cy'iwabo kugira ngo urubyaro rwa Aburahamu mu buryo bw'umwuka cyangwa se rugiye kuza kubw'isezerano rutazivanga abantu bakibwira ko Aburahamu abyariye igisekuru cy'iwabo. Ariko Imana iteye ubwoba. Uzi ko iyo umuntu akishijwe aba atagiye kongera kubyarira igisekuru cy'iwabo, aba agiye kubyarira Imana. Ndashimira Imana iduha kubyarira muri Kristo Yesu. Tukabyara mu mubiri ariko nabo tubyaye baravuzweho ku Mana, bafite amasezerano atari ay'umubiri, atari ayo mu gisekuru cy'iwabo. Iravuga ngo va hano, hano nta gakondo wafite, nta munani so azaguha. Fata utwawe twangushye wigendere, nzaguha igihugu. Imana ishimwe. Kandi icyo gihugu nzaguha kizakwitirirwa n'urubyaro rwawe. Abana bawe ntibazaba kugasa. Ndashimira Imana ishobora kukuvana iwanyu ukagenda uri incike, ukava icyangugu uri incike, ukava igisenyi uri incike, ukava mu majyepfo amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba, cyangwa mu mujyi wa Kigali uri incike, ukava mu bihugu bitandukanye ukibona mu Rwanda uri incike udafite gakondo. Ariko Imana ikavuga ngo nzaguha igihugu, nzaguha gakondo. Ndashimira Imana iduha gakondo mu buryo bubiri, ikaguha iy'umubiri kugira ngo inakwereke ko no mu mwuka izabikora. Abatarabona gakondo z'umubiri muhumure, tuzazibona, kuko Imana itanga gakondo y'umubiri nk'ikimenyetso cy'uko niyo mu ijuru izayiduha. Imana iratunze, Imana ifite iminani, ntimugire ikibazo. Itabura hamwe wegenda, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzaguha igihugu. Iramujyanira kimwereka, iravuga ngo ari amoko arimo Abaferiza, Abahiva, Abayebusa, Abamora, Abaki, ngo Abashidodi n'Abaki. Iramubwira ngo abo bose nzabirukanamo nkiguhe. Bishatse kuvuga ko Imana itanga gakondo nubwo iyiguhamagara ubona umeze nk'aho ugiye uri incike. Hari igihe ibintu bitangira ubona ari nk'ibintu bidafite ishusho, ariko Imana ikazatanga gakondo. Iyo rero Imana igukuye, yamubwiye ijambo iravuga ngo siga inzu ya so, ngo Aburahamu agenda atazi yajya asize umuryango wiwe. Ariko Uwiteka amuhinduramo igisekuru, n'abamubyaye bazitirirwa. Ndashimira Imana ko nabari umunabe cyangwa se bakuru be banahori na Harani, kubwo kwizera n'abatabyaye bo kwa murumuna be kwa Harani, nabo ubwabo barimo Loti, bahindutse urubyaro rwe kandi atarababyaye, bahinduka urubyaro rwe kubwo kwizera. Urumva ko Imana ahantu duhitiramo kuba niho hazadukuraho icyororo cy'umwuka, niho hazadukuraho ishimwe rikomeye riruta ibyo twarimo. Ibyo Imana yakubujije kubamo nibyo bito cyane kubyigutegurira kubamo. Iby'Imana, reka nsubiremo iki kintu, iby'Imana ikubuza kubamo nubwo wabona bigufitiye inyungu, ni bito cyane ku by'Imana igupangira kubamo. Kuko umugisha Imana iguteganyiriza uzaguhindukira mugari cyane, usanga ukubiyemo na bya bindi Imana yakubujije, ndetse ufite valeur cyangwa se ufite agaciro kubirusha. Imana imaze kumuhindurira igihe gisekuru, imugira sekuruza, imugira uwo kwizera, ku buryo n'abamukomotseho bose cyangwa se n'abavutse mbere bose kubwo kwizera bari mu gituza cye. Uko rero ni ko umuntu yageze muri Kristo Yesu batamutekereza kwa tera, ni ko umuntu yageze muri Kristo Yesu batamutekereza aho mvuka, oya, ahubwo bamute ngo nubwo na Kristo ari uko bashatse kumutekereza abantu, ariko ntabwo uyu munsi ngo ariko tumutekereza ngo ntitukimutekereza gutyo. Nanjye ntabwo ntekerezwa gutyo. Na unyumva, niba waravukiye muri Kristo Yesu ntabwo ukwiriye gutekerezwa gutyo. Hari aho nageze ndimo nigisha iteraniro, tugira ikibazo cy'umuntu wari ushatse kugaragaza imico mibi no mu iteraniro. Hari abantu bagira umutima nk'uwo nguwo, akaba atakwihishira no mu iteraniro niba agize kamera akayigaragaza.
noneho umuntu diyakoni umwe turimo tuganira kuri uwo mukobwa wari ugaragaje iyo mico ngo ariko buriya ngo imiryango yabo yose niko imeze ngo na mama we buriya niko ameze ngo yahagararaga ku gasozi agatuka abantu oh numva ngize agahinda ndavuga nese none muramureba mukamutekerereza muri nyina aho kumutekerereza muri Kristo donko imico mibi yo muri mama we niyo yakiriye nubwo avuga ko akijijwe ibyo rero biraprovinga ko atigeze agera muri Kristo Yesu kuko yigeze muri Kristo Yesu iyo ngo y'umuryango irakurekura muzasoma ijambo ariko ababyeyi nabo rwose mujye mugirira neza abana banyu nubona uri kubyara cyangwa se ufite abana wabyaye ujye uharanira gukiranukira Imana kugira ngo uwe kuraga abana bawe imico mibi yawe ahubwo ujye ubaraga gukiranuka kwawe hari ijambo Pawulo yavuze kuri Timoteyo aravuga ngo mwana wanjye Timoteyo ngo iyo nkorera nkurikije ba sogokuruza ngo irabizi yuko nyishimira iteka iyo nkwibutse ngo kuko nibutse kwizera iteka kutaryarya kukurimo amusobanura aho guturuka ngo kwabanje kuba muri nyogokuru royisi ngo kuba no muri nyoko unike ngo none kukurimo nawe mwana wanjye ariko we Imana ishimwe iri jambo ndarikunda ngo none rero ndakwinginga ujye usesa Imana ikurimo kuko Imana ikurimo ifite igisekuru ndashimira Imana iyo iduhaye agakiza iduha kugira ngo ako gakiza kazabe n'umurage no kubana bacu nubwo uyu murage bisaba kugira ngo n'umwana wawe azawukorere akomeza urinde ariko hari amavuta abana bacu bazagenderamo kubwo kwizera kwacu Timoteo yagiraga amavuta Pawulo yamureba akamenya inkomoko kavuga ati sha mama wawe agutwite yarazi kuri senga mama wawe agutwite yarazi gusoma mama wawe agutwite yasomaga ijambo ry'Imana akakira bakitsa akizera ko Imana izabana nawe ndetse na nyogokuru wawe nawe yarakishijwe yabaga mu nzu y'Imana uwo murage uguma kuri Timoteyo ndakwinginga mwene data kugira ngo nawe abana bawe uzabaraga umurage mwiza ntukabarage wa murage mubi wo kuzakubitwa inkoni wagombaga gukubitwa kuko Imana yabwiye Mose iravuga ngo mbabarira ngo abambi imbere ngo mbabarira abambi imbere cyangwa se abankorera ngo nkababarira nkageza ku buzukuruza n'ubuvivi bw'ibihe igihumbi ngo nkanitura cyangwa se nkanahora abana gukiranirwa kwa base nkageza ku buzukuruza n'ubuvivi bw'ibihe igihumbi bishatse kuba ko Imana yitura ineza abana bacu iyo twabanye nayo neza kandi Imana ikanagirira neza Dawidi hari ijambo yavuze aravuga ngo ndashaje imvi zibaye uruyenzi ngo sindabona umukiranutsi aretswe ngo cyangwa urubyaro rwe rusabiriza ibyo kurya bishatse kuvuga ko Imana izirikana urubyaro rw'umukiranutsi ikarukurikirana ibihe byose kandi muzagerageze mu birebe mu rubyaro rw'umukiranutsi Imana yagiye ikuramo icyororo Imana irokora Nowa yakuye muri w'icyororo kandi nawe yari urubuto ruturutse muri Enoke kuko Enoke yabyaye Metusera byari undi uwo yabyaye niwe wabyaye Nowa bishatse kuvuga ko Nowa yavutse haciye imyaka 300 Enoke agiye mu ijuru isaga 300 Enoke yimuwe ariko aza ari urubuto rwaturutse kwa Enoke bene data nshuti z'umusaraba Imana ikomeza guhisha urubyaro rw'abakiranutsi ikagenda ikuramo icyororo nawe ndagira ngo usenge Imana ukizwe neza ku buryo ugera ku rwego Imana ikuri isezerano ry'agakiza mu buzima bwawe ikagenda irigeza no ku bantu uzabyara ikagenda irigeza no ku rubyaro uzabyara Imana ishimwe Imana itugire neza abantu nigeze njya kwigisha umupastora aduha ubuhamya numva ndabikunze ntabwo nirirwa muvuga si ngombwa aduha ubuhamya yaranganirije numva ndabikunze arambwira ngo nakoreye Imana ngo igihe kimwe umwana wanjye arananira ngo nkajya ngira icyifuzo nkamusengera nkamubwira ni mwana wanjye rwose kuri murananira biri kugenda bite ngo bigera aho ngira agahinda njya kumusengera mu rusengero ninginga Imana ndi kuyibwira ngo umwana wanjye ko ananiye bizagenda bite ngo Imana irambwira ngo nzibuka ibyo wankoreye umwana wawe nzamurera umusaza kandi Imana iramubwira ngo ntabwo uzapfa ntakweretse ku mwana wawe nzamurera igihe kimwe rero umwana yakundaga gukora ibya bitandukanye ibya by'ubusambanyi kujya kunywa inzoga gasinda gataha yasinza kubitana n'amacupa n'abandi bana igihe kimwe rero abo bari bazisangiye bagambirira kumugirira nabi bamutegera ahantu kuko bari bazi ko afite amafaranga ko yahembwe yari afite n'akazi ariko yarananiye papa we afite n'akazi rwose ariko yarananiye papa we bagambiriye kumutega ngo bamwice bayamwake ahageze ngo bagiye kumufata yumva nubwo yari yanyoye ngo yumva ahawe nk'izindi mbaraga zituma yirukanka ngo abarushe intambwe
ngo ariko abarujije intambwe ahirima mu mungoti cyangwa se mu cyo nakwita umukingo w'ibibingo, aguyemo hasi baramubura kuko nabo bamwirukankaga aho basomye ntibamubona, ariko ngo akitura mu mungoti mo hasi, ngo marayika amufata amaboko aramuramira ntiyavunika. Ngo abona umugabo umuhagaze imbere aramubwira ngo ubupfuye nuko nibutse Imana so yakoreye nkaba nkurokoye kugira ngo nawe uzankorere. Iryo jambo nubwo yari bwiwe ari mu nzozi cyangwa se ari nko ngo narimvuze ngo inzozi, yari bwiwe ari umusinzi uraho, ariko Imana imuramiye gutyo. Ararizirikana, inzoga zimaze kumuvamo ajya mu rusengero arihana, yaturira se aravuga ngo narakubabaje kuko nakunaniye, ariko Imana wakoreye yandokoye abicanyi, yandokoye abagizi ba nabi, nanjye ngiye kuyikorera. Umubyeyi arambwira ati uyu munsi iyo ndebye ukuntu ari umuyobozi mwiza mu nzu y'Imana ndanezerwa, ubu ninagenda nzagenda nzi ko iki Imana yambwiye yagikoze. Bishatse kuvuga ko Imana yibuka urubyaro rw'abakiranutsi kandi yitura abakiranutsi imirimo bayikorera. Reka nkubwize ukuri mwene Data, iyo tugeze muri Kristo Yesu ntabwo twongera gutekerezwa muri karande zo kwa Data. Kuba Data yaba hari abantu bavuga ngo uyu munsi ngo ugasanga ngo afite icyaha cyamunaniye cyo gusambana, ngo wareba ngo akurikirana ugasanga ngo nese yari afite abagore batatu cyangwa bane, ngo iriya ni karande y'iwabo. No, ntabwo iyo umuntu ageze muri Kristo Yesu tumutekerereza aho ngaho, ugasanga umusore agira amahane aratongana ararwana ngo ayo mahane ngo nayase ngo ni wabo ngo niko bari bameze. Ntabwo ukwiriye kuba uri umuririmbyi, uri umukozi w'Imana usenga ngo ugire imico nk'iyo so yagiraga mibi, ngo ube uri umudamu cyangwa uri umubyeyi ngo ugire imico mibi nk'iyo mama wawe yagiraga. Oya, niba ugeze muri Kristo Yesu hinduka icyaremwe gishya, twe kongera kugutekerereza mu gisekuru, twe kuvuga ngo buriya bwibone n'ubw'iwabo, twe kuvuga ngo kuriya gusambana n'ukw'iwabo, twe kuvuga ngo muri ngo ariya mahane nayo wabo, buriya bujura ngo na sekuru barabikoraga, ngo buriya bintu by'uburaya ngo no kwishyingira no kubyarira iwabo ngo ni ibintu byo mu miryango, ngo ni wabo niko bameze, ngo nabakuru be niko bameze. None se waba uri umuririmbyi uri muri Kristo Yesu tukagutekereza mu gisekuru? Oya, gerageza winginga Imana iguhindure, uhinduke icyaremwe gishya, utandukane imico n'abandi. Niba hari na kamera ugira ugasanga mu bantu b'iwanyu ni karande, senga Imana uyibwire ngo Mana ca karande, ndashaka kunyimura mu buryo bw'umwuka, mu bitekerezo nyimura, ntabwo nshaka kugira imico ya karande mu muryango. Imuka, imuka. Niba hari n'indwara urwara ngo na nyogokuru wawe yarayirwaye, ngo na mama wawe yarayirwaye, ngo na so yarayirwaye, ngo hari na batante wanyu bayirwaraga ugasanga ni karande, imuka ubwire Imana ngo ndashaka ko uca karande. Nibigerageza ushobora kugeragezwa ari Imana ibizanye, ntabwo bigomba kuza ari bya bindi bya karande. Imana iduha amashuri yayishaka, ariko ntabwo za karande ari z'Imana idutegesha. Karande zigomba gucika, ibintu bigufata byo mu miryango bigacika, ngo hari ubukene, ngo buriya muryango ngo ni uw'abakene, ngo nta n'umuntu ugura igare ubamo, ugasanga ngo se ngo yarasabaga, ngo na nyina ngo nuko, ngo n'abana nu. Oya, ca karande. Niba ugeze muri Kristo Yesu vuga ngo ngomba kuba icyaremwe gishya, imigozi ya karande yamfataga ikandekura, ntibongere kuntekereza mu gisekuru cyo kwa Data, ahubwo bakantekereza nk'umwana w'Imana wahinduye igisekuru. Kuko iyo umuntu avutse ubwa kabiri, umubyeyi wa kabiri aba afashe responsabilite ku buzima bwe bw'umwuka, kandi umuntu wacu w'imbere niwe uyobora n'uw'inyuma. Niyo mpamvu iyo umuntu avutse ubwa kabiri, Imana imubyaye ubwa kabiri niyo iba ifashe responsabilite ku buzima bwe. Niyo mpamvu Yesu abwira abo yabyaye ngo ntimukihebe, ntimukiganyire, ntimukibaze ngo ejo muzabaho mute. Ni uko Imana iba imaze gufata responsabilite. Mu Itangiriro 22 harimo ijambo rivuze ngo Jehova Jire, ngo ku musozi w'Uwiteka kizabonwa, cyangwa se mu yandi magambo ngo ni God our provider, cyangwa se Imana iduteganyiriza itumenyera ibitubaho. Mu yandi magambo, tuba twahindutse urubyaro rw'Imana, tutakira urubyaro rwa ba bandi bo mu mubiri, ahubwo bo batubona nk'abantu twagira umumaro tukababwira ubutumwa nabo bagahinduka, cyangwa se nabo baba barahindutse tukanezeranwa ko duhindutse urubyaro rw'Imana.
kuko imbere ya data wa twese mwiza, njyewe na data umbyara imbere y'Imana twese turi abana. Niyo mpamvu yitwa data wa twese. Niyo mpamvu twese tuba twamaze guhinduka abashya muri Kristo, ngo dutwe kongera gutekerezwa mu bisekuru tuvukamo, ahubwo dutekerezwe mu gisekuru cya Kristo, tuba abavandimwe ba Kristo kubwo kwizera. Murimbye ati ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Iyo twamaze kuba abavandimwe ba Kristo, dusangira ubuzima nawe, dusangira imibereho nawe, aduha icyubahiro cye kikatubamo, akaduha guca bugufi kwe tukakugenderamo. Iyo ukiyumva mu kwishyira hejuru, ntubura akavukana nawe, ntubura agahuza ubwiza nawe, ntubura akagera ku gihagararo cyangwa se ku kigero nk'icye, ntuburi no gupimirwa ku kigero cye. Ntabwo uri gutanga footstep size, ntabwo uri gutera ikirenge mu cye. Iyo ufite ibintu bikuboshye bitandukanye n'ubuzima bwe, byigobotore, bwira Yesu aguhe kuba ibuye rizima. Kuko kubakanwa nawe nk'ibuye rizima, kuko tuzabibona ejo, ni isomo rivuga ngo ibuye ryamaze kuba rizima, hanyuma rigiye kubakanwa nawe. Imana idufashe cyane kandi tugire neza. Ngo iyo umuntu ageze muri Kristo Yesu, aba ahindutse icyaremwe gishya. Guhinduka icyaremwe gishya ni uguhinduka. Pawulo yaravuze ngo mwitange, muhinduke rwose, ngo mugize imitima mishya. Agira mu mutima akaguhindura, agafata wa mutima wari ukomeye nk'ibuye akawuhindura umutima woroshye. Niko Imana yavuze muri Ezekiyeli, nzabakura mu mutima ukomeye nk'ibuye mbaha umutima woroshye, umutima umenetse, umutima ushenjaguwe, umutima uhindishwa umushyitsi n'ijambo ry'Imana. Uwo mutima woroshye rero ugendana n'umutima mushya. Uko koroha kugendana no guca bugufi, kugendana no kwizera, kugendana no kubaho ku bwa Kristo, uko koroha kugaragaza kubaye igikoresho cya Kristo, kubaye intumwa mu kimbo cya Kristo, kubaye murumuna wa Kristo mu buryo bw'umwuka, kubaye umwana w'Imana, uko koroha niko kuguhindura ibuye rizima rikoranywe na Kristo. Kuko nawe yaravuze ngo ndoroheje mu mutima. Mwumve ijambo yavuze rero rituma dusenga. Yaravuze ngo mwese abarushye muze d'abord, nimungeraho mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho. Uku kumwigiraho niko kuduhindura amabuye ameze nkawe. Kwiga wigira ku muntu ukaba umwigishwa. Uri abantu Kristo bose yagiye yigisha bahindutse abigishwa be. N'uyu munsi ijambo ry'Imana rigenda ritubwira ngo nimugende muhindure abantu bo mu mahanga abigishwa. Iyo twigisha Kristo, tuvuga ijambo rya Kristo, tuba duhindura abantu kuba abigishwa. Iyo umuntu ahindutse umwigishwa, aba agiye kwigira kuri uwo wigisha, cyangwa se kuri Kristo umwigisha mukuru. Kumwigiraho rero ni ukwigana imico nk'iyi. Burya nta cyiza nk'umwarimu uha urugero abanyeshuri kugira ngo bamwigireho. Burya kandi ingeso z'umwarimu abanyeshuri barazigana. Niyo mpamvu umwarimu agomba kuba yizewe neza na Leta, ko azatanga uburere bwiza ku bana, kandi ko n'abana niba mwigana bazavamo abana bubaka igihugu neza. Niyo mpamvu umwarimu agomba kwitonderwa. Niyo mpamvu rero na Kristo yaje ari metre, ari mwigisha akomeye, afite ubutware bwose, afite imbaraga zose, afite guca bugufi kose. Nawe aratura aravuga ngo munyigireho, mureke tumwigireho. Uko kumwigiraho tugahinduka rwose, bizaduhesha kugira umutima nk'uwe, koroha nkawe, kwihangana nkawe, gusenga nkawe, gukomera nkawe, guhabwa imbaraga nawe, no kwera imbuto nkize. Bityo tube tubaye amabuye mazima. Umunsi w'ejo turiga ijambo rivuga ngo kubakanwa nawe ku rufatiro. Yesu abaho umugisha. Dusenga Imana. Data, mu izina rya Kristo Yesu, ndagushimiye kubwa ijambo ryawe. Ijambo riravuze ngo mwubakwe nk'amabuye mazima mube inzu y'umwuka. Inzu y'umwuka ni inzu ifite ibuye ry'ifatizo ari ryo Kristo. Kandi hagakurikiraho natwe ubwacu, kugira ngo natwe duhinduke amabuye mazima azubakanwa nawe bigakomera. Bonye ijambo rivuze ngo iyo umuntu ageze muri Kristo Yesu, Imana ishimwe, abahindutse ibuye rizima, ababaye icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Duhe guhinduka amabuye mazima tubaye ibyaremwe bishya, kuko turi abana b'isezerano rishya. Ntabwo turi abana ba kamere, turi abana b'umucyo. Twiyambuye kamere, twiyambure n'iruba, twiyambure n'ibibi, twiyambure imirimo mibi, twambare Kristo Yesu, tuba abana b'umucyo, tuba amabuye mazima akwiriye kubakanwa na Kristo ku rufatiro. Izina ry'Uwiteka nirishimwe. Wereshe iri jambo abaryizera, uryereshe imitima yawe, kugira ngo duhindurwe n'ibyo twigishwa. Kuko ijambo ryawe iyo duhindurwe naryo, nibwo tuba tubaye amabuye mazima ahura nawe, kugira ngo inyubako ibimeze neza. Izina ry'Uwiteka nirishimwe. Kubwa Kristo Yesu umucunguzi wacu, amen. Imana ibahe umugisha.